washiramo n'agasuko cyangwa ujye muri salo dufite n'ikirori chance rero umusatsi wanjye ari mubi ni mubi nyene nsindagirira nyabo ngende umusatsi wanjye shawaretse basi bakagusuka niyo byaba n'ibigrobe uzahita ubikura ngukunda kubina nawe ubuzemenya naba hari ntakiri n'umuntu sha ahubwo rero telefone yanjye se kandi keje sha umva ngo nta n'umuriro urimo ariko isi utacagenze unikunda kwizimya se n'abantu bambuze se na Jesus Ngabo yambuze nawe ndabona yampaye voice note. Peace my sister, how are you? Mumeze neza? Nizere ko ariko biri nanjye meze neza. So mbafitiye surprise. Hirya y'igihe kirekire dupanga ntibikunde ubu byemeye. Ndetse n'ikimenyimenyi tike y'indege ubu ndayicaranye. Anyway, ejo ngomba kurara iwacu mu Rwanda. Wose ntabwo wishimye? Ndishimye ariko ko ntwaraga umuvuga ariko wumva nararaje. Niwe musaza wanjye numva muri iyi si nabura ibintu byose bigahungabana. Ngamusubize kuva umaze kuyifata. Gishare kanze musubize. Bro, mva nyine natinze kumva voice note yawe ariko sorry gusa ndishimye. Sinzi nyine turaje twitegure. Nizere nyine ko ubwo nyine gahunda itagihindutse nkuko bimbwiye nimba ufite tike nta gihinduka. It's okay. Bye, love you. Hey, you get koyereza. Uziye kurangi wayi. Iyo nashyushye bashyushye. Urabizi. Chikiri ntubonana. Shamba numva mama ari kubimbwira ngo yagiye kera gusa ngo ni umwana mwiza shamba. Yarabimbwiye. 20 years ago. Ariko nyine wumve ngo duhora tuvugana ambwira raza bigahinduka ako kuva nango yakatishije. Yakatishije nyine. Imana murinda nako. Oyera murinda ndaje mamagare shangazi ubwo tumusangere. Ayigawe ariko arashyuka. Usko ntaba yashyushye. Abari guhora mba. Umusongo uba wumva bazaza ryari. Amubwira ati rero mba numva amubwira ngo azaza ntaze kaza ntaze ariko none ngo nanjye ngiye kumubwira kaza kubera ko utamuzi wumva ari amakuru. Numva ari ibintu. Ariko agukunda kubi. Kuko abazi iruhande mu kimbo cye nyine umva uzabure nako nazo zibonera ndareba kazanze umuntu saza kuntungana we nago zanzanira n'akagift urako azaza yikoreye ibintu bya wenyine amafoto arayaze sheri ubuse ahora atakumbaza mukaruko wabugize busy cyane ndashaka no kumuvugisha aje ntakerezaho uraza kuyibona naza sha nyine uraza kubimenya naza nibwo uramenya agaciro ajya guha buriye uri kubyumva ahubwo se kutamubajije isaha azazira kugira ngo tuzabone uko ntuzakumufata buri isaha se tuzagenda tumubaza tuvugana nawe tumenye ngarashika sanga ibintu byo mu kirere ntawe uzi ko ahubwo se washatse imodoka umva ibyo nibyo ngiyemo mbabarira ndikuvuga ko numva nayayutse ndashyushye ndaje nanjye reka negure hariya mu cyumba gusize ishakoshi yawe bazi n'akantu gato nayigiye kureba bye ukunda gukoresha muri salo kwa mabiju sikona asuka neza urano kunutse neza yagenda mama biju si barabizi arabizi cyane sha ibintu byo muri salo ndabitinya sinanabishyiraho ngewe ubitenyera iki reka nanga ibintu bibabaza ubona tudasa neza yaba ukuntu usakwere n'umusatsi ko sha biterwa n'icyo umuntu yahisemo ngiye nkunda naturere mbi ariko uzabishyireho rimurebe kuko nari byiza ubure ko nahantu babifite basa neza ndi umurokore sinanabishyira uretse no kubikora ndi umurokore sinanabishyiraho tugomba kugera ikirenge mu cye erega nanjye ndi umurokore okay biterwa n'imyumvire biterwa n'amahame y'itorero amahame yacu ntago twemerera ibingibi ariko nzi ko urasa neza ni byiza umeze neza cyane
ni byiza cyane nawe ubishyizeho wasa neza shaka ndabyemera cyane baba ndabyemera pe ariko umenye ko inshingano z'itorero nibyo bituzirika. bose araje mwenyewe aho kumva muteta ntegurira za raporo nakubwiye baba birangije. Yego vava we ahora ari tayari ndabizi. ntabisoje yego ubwo rero mumwereke ko rwose akazi mukarimo neza nanjye kandi ntimukamishe amanota mabishawe kuri tayari nta kibazo. tuzajya twica akazi ngo ni uko turi inshuti. Ibintu byose twabitunganyije nta kibazo dufite. Okay. Muse neza ndabona akazi mukamereye neza kandi ndakazi karagenda uko mbizi kuko nsanzwe mbona mukora neza ni byiza yego ariko ndashaka ko mukanya dukorana akanama ndashaka ko dukora inama mukanya reka nzajya mu mwanya tugakora inama bo basaba bakadutegurira sale si ngombwa ahubwo reka kugira hirya gatoya tuyikorera ngaho tugire icyo tubwira tugenda nagira ngo rero tujye inama mubwire ngo muri gukora neza ariko hari icyo ngira ngo kitari kugenda icyo mbona kitari kugenda neza ngira ngo mbagaye kandi noneho mwisubireho mwisubireho mureke ibintu byo kugendera byo gukora ku marangamutima kuvuga ngo imodoka isohotse aha batishyuye ntabwo ari byo byabayeho se bose byabayeho ndabizi ko byabayeho keretse ahubwo cya kibazo cya kose iyo watubwiraga bazajya badusigira ahubwo wenda nicyo yego bagomba kuyisiga kuko nta marangamutima agomba kuba mu kazi sibyo turabyumvikanye naho raporo zo muri kuzimpa neza uko bikwiye ndazibona ko manageze zimpa neza nta kibazo gihari sibyo ariko mukomereza aho ngaho bava hari ikibazo ni ukutubwirira uriya muntu ukuriye abanamba hari igihe umukiriya aza kureba imodoka twajya kora tugasanga itogeje. Icyo ndagikemura ndaje nawe nyibabaze teta hari ikibazo ufite. Icyo nicyo kibazo cyajyaga kitugora cyane umukiriya akaza twajya kumuha imodoka tugasanga icyo mukindekere ndagikemurira manager hari ikibazo ufite. yenda komeza mvugane nabo ngira ngo ngere byanjye ubone ko nabitunganya. Sawa mukomereze aho ngaho muhindure icyo gusa turabikora nta kibazo. Sawa murakoze. Umunsi mwiza. Oui. Basi. Icara. Nyine nje mbakurikiye. Ariko nagenzwaga no kubasaba uruhushya. Uruhushya rw'iki? Wa musaza wanjye nigeze nakubwira wo muri Omani. Ejo azaza. Musaza wo muri Omani? Yego. Harya wambwiye ko yitwa nde? Ubu nabyibuka yitwa Ngabo. Yitwa Ngabo? Yego. Kandi ninjye ngomba kujya kumwakira nyine ku kibuga. Ariko gikundira rwose. Ugiye kureba umusaza wawe ugiye kumwakira wowe uje kumwakira. Ahubwo nagira nsubire na mugenzi wanjye urushya ngo twagenda turi babiri. Na teta. Nawe nurarubona urarwakira mugenzi wawe. Bo ni byiza cyane kujya kwakira umusaza wawe ndumva ntabwo nakwimura urushya. Ntabwo nakwima ndumva wazagenda ukamwakira. Yego murakoze. Ndumva nta kibazo cyaba gihari rwose kumwakira ni byiza. Ariko ndumva twazajyana nanjye twazajyana. Bose urambuze ukuri. Ntabwo nkubeshya. Kumwakira Tuzajyana. Mukuri murakoze. Ikindi ntuwirirwe ushaka itike tuzafata imodoka yanjye turiyo tujyana. Yego murakoze cyane. Rega buriya umukozi wanjye yakora neza. Njyewe nta kintu ntamukorera
mufata nk'uwo muryango wanjye fata nk'uwanjye ndumva ntacyo ntagukorera niyo mpamvu rero kujyana nta kibazo gihari ariko se ko agiye kuza kandi abantu bavuye hanze n'abadiyasipora nk'abo ko baza bashaka uburyo ki bashinga bizinesi ubwo ntiyaba agiye kuntwara bose ntabwo azakuntwara kuko urabona hano maze kuhamenyera mbese ni nko mu rugo ntabwo rero navuga ngo ndamubona aje ngo mpite ntabona rindi azashaka abandi abakozi barahari pe reka mbyizere ariko uko nzi ko umukozi mwiza niyo wajya kugenda wagenda usezeye ntabwo nzagenda urakoze cyane ahubwo murakoze kuba tuzajyana mana yanjye murakoze pe sawa mbona hahindutse niba ari hariya ndabona harahindutse uraje uratangiye twavuye piriya hose umbwira ngo naha tukagerayo tugasanga ntabwo ariho erega ahantu harahindutse ndabona akayira nimba ari kariya ndabona ntazi rwose uraje reba aho twaturutse hose umbwira ngo naha twahagera tugasanga siho ibintu urabona twabivamo urabona twagenda ntibutwirireho noneho ihangane byanze bikunze ndabona ari hariya kuko ndibuka neza ko ishuri ikigo cy'ishuri ari iki ngiki nuko wenda ari ibyapa bagiye bashyiramo bigatuma hahinduka ni hariya rwose aho hantu rero uri kuvuga ngo niho ninsanga atariho ndabivamo reba aho amasaha ageze nindamuka dusanze atariho ndahita mbivamo nisubirira niho niho ntabwo nibeshye none se urabona tutagiye muri kiriya kirori ko ari abantu bacu twebwe urumva ibyacu bazabizamo ndabyemera ogi tugende ariko ninsanga atariho rwose mbyemeye kubera ko ni abantu bacu kandi badutumiye kubera ko ari abantu bacu nindamuka nsanze ariko atariho uvuze ndahita mbivamo nawe ubyumva niho ndahibuka kuko ndabona icyapa aricyo cyahindutse bahinduyemo ahubwo reka tugende Oh, babe. Surprise. Wow. Ariko hagati aho shira ibintu nkoresheje ntabwo bibaho uzi ko kugira ngo mbikore binsabye kugira ngo nishyure umwana 500 kugira ngo atunzanire nawe wijya wiyemera akasuko shira no kwiyemera hakujya umenya ko nkora muri office can you imagine nagize umuntu ubona ndi kugura ibiraha ariko uri kubingurira ntari ntukajye utuma umwana ujye ugenda ubigura ubinzanira kireka turi kumwe hago tumari wowe hoga nta kibazo twicare yuzute se shira mwicare kubera iki njyewe ubwo sibwo ntabwo bakumenyera mbese siko batinze kunyitana narindi mu cyumba hari utuntu narindi gukora niyo mpamvu ariko ihangane udusuko okay ahubwo twagiye mu bintu byinshi biragoye kukwakira ndakwakiriza iki bivuze ngo nakwakiriye nawe ugomba unyakira cyane rwose urabizi ko utagera hano mu by'uko nkwakira ugomba gufata sheri kari kukose ndabizi akukunda sure ndakibuka
birakonje wibuka ko n'ibintu bikonje rwose mwese kubizi kunzaniye njyenyine we nta kantu nywa ubwo ugiye kumbwira ngo wanyweye amata mu gitondo cyangwa bya bindi byo kugabanya taye ngo wanyweye amazi ariko amaze kubyibuha ntuba ubibona sheri ariko nkunda umuntu ubyibushe nizere ko ubizi nunanuka kurenza aho ngaho tuzabiba ndavuga ngo natumye unywa wenyine ubundi kubera ko wowe mu rugo uba ugomba kunywesha ikirahure ugomba kunywesha umuntu utacyanduza aya so ntabwo haciyazi gute hano wasanga wanyweye nanyweye anyway amakuru se umeze neza meze neza cheers mu maso sheri bahana cheers barana mu maso bwari ugiye kumbwira ngo igiye kunca icupa icupa rya fanta wagura n'agakesi umunsi umwe ufite n'agakesi muri firigo aya nazivuyeho hanyuma se ndi makuru se ni meza uribuka gahunda dufitanye ahubwo se sheri ko mwaba ushaka kuntereta mutazaboneka nese ko utangiye kumbwira kandi utarumva n'icyo ngiye kukubwira sheri ngabwira hari ikibazo ufite ntabwo ari ikibazo ariko nanone kuri wowe ni ikibazo mo gakeya okay tell me hari mubyara wanjye musaza wa mubyara wanjye tubana azaza ejo kandi amazeyo imyaka myinshi urumva rero ni ibintu by'ibirori kandi ntabwo yabishobora wenyine mbabarira nasubije byakubuza kwica gahunda yanjye byatuma utaza mubyara wazajya kumwakira we nkubone sheri ntabwo nakwanga kuza kukureba pe ariko urumva n'ibintu ahubwo wowe uzaze nawe uzaze tubifatanye hanyuma si ibyo twigeze tubipanga muri gahunda zacu ese wakwihanganya ukazaboneka byiwe ariko se urumva yabifata gute mbabarira wirakara vava ko mbona se wirakaje ukuntu bimeze bite ko utari kunganiriza cyane sawa akazi mbona bidanje ndangije bose aba yaguha wese aya dukanze kandi nibyo waga story se gato umbwira dore ko inkuru zatajya zishira urakunganiriza ejo dushobora kutazirirwana muri office zawagiye se kandi urashaka uje kunganiriza n'umbwira utuntu n'utundi zawagiye se kandi ntiwabonye ko gikundira atari hano amaze umwanya yagiye kureba boss yakumarira iki ejo musaza wazaza yari amaze imyaka myinshi muri Oman none mbo yagiye kwaka uruhushya kandi nanjye aransabira uruhushya kugira ngo nzamuherekeze kwakira musaza simfasha ahubwo sha muri abana baba ariko kuki yagiye gusaba uruhushya se ngiye ntansabire ngo nanjye nzabaherekeze simbizi nyine buri wese amenya ibyo ubwo urabyumva nawe ntabwo gikundiro yagenda ngo ansige ngomba kumuherekeza ubwo nyine nawe sinzi murabyivuganira gusa nta kintu mbijeje kuko boss uri hariya sinzi ko ari bubyemere mba mbona akazi ke ari imbere cyane ubwo rero muhinde gake sinzi ko ari bubakundire ko mwese muzagenda mugatakaza gikundiro yabisengeye uzi ukuntu ategereje musaza we yashyushye umva ariko uriya mugabo uramuzi ku kazi kiwe uko yasenga kose uko amasengesho yose yaba ameze ntabwo ari bubyemere nta kinanira imana kuriya aza akadukanga se bivuze ko imana yabishatse itamushyira hasi agahita abyemera ariko naba ngize imana nahita mbona ufite utuntu twanjye ejo nzakora nari mfite utuntu nari naraburiye umwanya ariko ejo mbonye uruhushya inshuti mbaciye intege ariko nta kintu mbijeje
sindamenya n'ibyo ari byo so nibyo cyangwa siko mutambaza igenze bite se ko mbona urimo gusetsa shana uri ko sindamenya niba ari byo pe nsuzi ko mbwangiye gusaba bosi uruhushya akumva ko ngezeyo ntabimubwira nyine ambaza uwo musaza wanjye ndamusobanurira akavuye muri Omani nyine tugirana n'ikiganiro pe kandi uzi ko natajya akunda kuganira ambaza imyaka maze nyine ndamubwira birangira nyemereye kujya kumwakira ariko ikintu ubona nyine na n'ubu nkibaza kwakira byananiye yongeyeho ngo nawe turajyana oya se nakubwira umva ntakinanira Imana mu gihe cyashyizweho bosi sha bosi yaherekeje gikundiro umwana kwakira musaza we umva ariko sha nyine ahubwo hari ikibazo nsigaranye ntabwo nzi neza niba yakwemera ko nawe tujyana tukagenda batatu kuko nyine umva professor n'imodoka yiwe ujye gutegatega sinzi ngo byari no kuvamo noneho Ngabo kumuhinguka imbere nta n'imodoka tujyanye n'ubaga ari ikosi bagatike nyine kwiposhe bahita batanu rero nizere kutavanira ma ndagura oya gikundi nyemereye ko tujyana cha uramuho bitanu okay wari kimwe nigeze njya ngo mwimese shawe cha uramuho rwose mbese ubundi kumva umutima wanjye wuzuye amashimwe mugani wa ya ndirimbo umutima wanjye wuzuye amashimwe sha nanjye ndishimye ariko nyine ndumva nyifite icyizere ko ashobora kureka tukazajyana njya mbura uko mbivuga nkabishyira mu ndirimbo Yes, hello. Ariko se kampani ko itambura amafaranga tukaba tuzayabaha ikibazo ni ikihe mufite kampani ntabwo yambura amafaranga yanyu turayafite turabizi ko tuyafite tuzayabaha oya ntabwo kampani yambura ntabwo kampani yambura tuzabishyura rwose oya ntimugire ikibazo kampani ntabwo yambura tuzabishyura tuzabishyura rwose nagenzwaga no kubasaba uruhushya uruhushya rw'iki wa musaza wanjye nigeze nakubwira wo muri Omani ejo azaza gutekereje cyane mbabarira basi wirakana oya sheri ntabwo ndakaye ahubwo ndababaye
ndi gutekereza ku kintu kishe gahunda zanjye nawe twari dufitanye nyine mwumva sinshaka no kubyakira ariko beki irafatika abantu turabana mu nzu noneho azi ko tunabana naje kubona mushiki wazishije wenyine urumva ibyo bintu koko ari byo shaka gusa baby as long as nyine dufitanye gahunda bazi tugerageza kuyubahiriza cyane ko utari warigeze ubimbwira ariko n'ubwa mbere bibayeho kuba twamenyana si ubwa mbere bibayeho okay nakubwira gute se wasanga aricyo gihe kigeze cyaba cyiza kugira ngo byibura nanjye ninjiye muri famille yawe ariko sindakwemera ko tuzajyana ndabona utangiye kwimwenyura oya emera aho gusa shiri nirwe mbikubaza nyine okay ubwo tuzajyana ariko ntiwumva nshaka kubaza ahubwo buri uriya musaza w'umubyaro wawe umuntu yamugenera nk'impano umubona gute ni umujama ni umukristo cyane cyangwa se ni umurara nk'abandi ba state aho muherukira ari umukristo umva wawe ndi w'imbere ahubwo wakamuhaye nka Bibiliya Bibiliya ntabwo ari impano y'umuntu kuko nyine nkurikije ukuntu nari muzi bagakwiye kumuha nka Bibiliya ariko nyine kubera ko uzi ibintu by'abajama nawe nturebe ibintu by'umurara tu ariko reka nawe kwiga nanabikubaza nawe ntabyuze ni umugabo ku mugabo nzamukora surprise bivuze ngo ngiye nshatse kukugurira gift ntabwo nabishobora nzakwemeza ariko izo ngurira ndazikunda shiri wanjye nakora kuri se wakamaye ubona njya ngakuramo ndagakunda ndakubera hanyuma rero tubanze dusezerane ikindi kintu urabizi ko nibwo bwa mbere ngiye kubona na famille yanyu ntekereza ko n'abandi bakuru bazaba bahari promise me ko basi nta kirori kizongera kuba ntakirimo nawe urabizi sheri ndabizi gute se ukomeje kumpisha sheri erega ndagukunda nawe urabizi ntabwo nabura kukwerekana muri famille ni amahirwe yanjye kubera ko pe ndagukunda nawe urabizi ndagukunda pe n'umutima wanjye wose ntabwo kubikubwira mbese ntabwo nabona uburyo nabikubwiramo usibye wenda kubikwereka nko mu bikorwa n'iki ukabibona kubivuga ntabwo sinzi ukuntu nabivuga ndagukunda pe mbikuvugira urankunda ndagukunda ishubayida ndagukunda n'ukuri yawe urabizi ko ngukunda kurenza uko ubitekerezaho niyo mpamvu nifuza kuba nabikora buri kimwe byibura kizashimisha umuryango wawe kandi kikaguhesha ishema muri famiye kandi n'ukuri sinzagutenguha ndagukunda thank you ngaho ni nkunda mbwira ikintu uzamuha oya se kandi bitangira kubibyaza umusaruro nyine ugomba kubimbwira sho ntabwo nakikubwira nk'ikintu cya mbere ndifuza ko bizakubera surprise nawe ubwe bikamera surprise ndetse na famille yawe okay